Waba uri hano wenyine. Ibiryo nari mbyifitiye aha. Ngaho umbwire koko ngubu. Yego. Inkomere yasengeje. Ubu naho yasengeje baraharigaze. Kahiye kabaye nkarambuke. Karambutse nanze yego inkomere amakuru kibwana komera. Mukomere, mukomere cyane. Kirisitu yeza kuzwe mwana. Iteka ryose ni uko. Komera, komera. Nicare rero. Mumeze neza Yewe, cyane. Iminsi myinshi. Murakoze cyane. Iwanyu ngo isekera rigeze he? Barigeze kure cyane. Oh. Mperuka turi gushingura wanya kwigendera ntuza wamwishwa wa se kwa nyina wa nyirasenge wa muhungu. Ni kera, hashize igihe. Haciye agahe. Haciye agahe rwose. Ewe we soma. Murakoze cyane. Nuko hasigayemo impiza. Ese imiza n'izuma? Ni utwo hasi. Ntacyo. Ntakugira. Yewe we, mukecuru ameze ate? Araho, ariko arashaje pe. Aragiye rwose. Hashize igihe sha. Akantu Hashize kararyoshye. igihe karengetse. Sohoka musehera. Oya, ko nago ntuza ndi mubanzi. Niwe wari wakampaye wa wundi suvizi, wa wundi ujya gutoke rwiza rw'ingaga, ni ukubukira biranya yaje. Kimwe kiharaye. Ageragaraho n'imivure nziza z'indoha. N'ibi bindi bya rutumbi ndiba. Uzi iyo yahishije. Mucungaga yasengeje. Ubu naho yasengeje baraharigase. Habe na nzobya. Bararyoshye. Kari kujayo. Kaza kugucura rwose. Ubu nanjye akanikomaga ndi gucungana nako. Ubu ntako kwigwa ndarya ni iby'ubwenge. Ewe we. Ese cya gisaza muturanye cyo ntabwo kirafara? Cya gisaza? Reka da. Ntabwo gishaje ra. Yewe we. None se bwari ubuhoro? Bwari ubuhoro. Dore ubu natwe nahinga rirarimbanyije. Nabibonye nagiye nce pfiriya hose mbona rwose bimeze Tubonye ubwo neza cyane. mu gwejagiro rw'amasaka. Bimeze neza cyane. Abafite imirima barahinze da. Ubwo umwaka gufitemo n'imyaka kabisa. Cyane rwose pe, bimeze neza. Rero ni kwihuta nayo nje kugutumira. Kugira? Nayo nje kugutumira. Mu biki? Ejo bundi umwana wanjye azakomezwa. Icyo bundi kw'isakaramento. Isakaramento azakomezwa. Ejo bundi musenyeri yarabitangaje. Ariko inaha nabo barahari da. Ubwo tuzanyaruka. Tuzasubira nje kugutumira. Nzakuzana iki se mwana wanje ku rutoki kirabiranya yarurangije. Ntabwo wakibura wowe. Ntacyo bwo rero. Genda, dore umugongo gwaraturitse mba nkugerere ku irembo. Yego, urashaje. Ndi gusaza. Sawa. Yego. Cyo ngaho rero. Nzaza imbokoboko si yaranze n'inzoga ye. Ubwo ni nkaho ari yaje kunyishuza. Ngo mama rero. Sinari mbisiza. Bigiye he? Cyo ngaho rero. Siko ibiryo nari mbyishiriye aha. Aha nari mbisiye. Reka da. Nari mbyifitiye hano. Reka. Bahungu banjye. Ese arabijyanye se? Oya, simba ntabibonye kanabimuhishe. Reka data, uhora undebera nukagira nana. Nuse oya. Si koko nukagira imana mwe. Ibiryo nari mbyifitiye. Niko Sandrine! Sandrina! Anda hano. Ko nari mfite ibiryo hano bigiye. Ntabwo ubizi? Sinora ninde turi kumwe hano? Nyakoko yagiye kubagara. Ni ukuri ntabwo ngize. Ziba! Kandi ibiryo nari mbyishiriye aha. Ntuzi ubu byaba bigiye. Ese uri kurebera mu majipo ngo ntiyabitwaye? Nyamara ahantu habagaho amasiha mwese, reka. Tekereza Data. neza niba ari hano wenyine. Ibiryo nari mbyifitiye aha, ngaho umbwire koko ngo ubu bigiye hehe? Koko? Ibyo biryo rwose uri kundenganya, ntabwo mbizi, nyanyibereye, ntabwo nzi igihe wabizanye. Nonese gusa numvise aha bigiye he? Ubwo nyine. Kandi cyangwa uraje urabifata? Ntabyo ngeze mfata. Nonese bigiye he? Mbese njye ndabizi, wasanga imbeba zananzanye. Si umugabo ntuzi akaba yancunze, akabishyira mu mufuka, akamukurikira ndebe. Rero njya kureba ko ikoti ryawe se? Eh? Ikoti ryawe. Si uko mwandebe, hari ibindi byaba biri mu nkono, ndamwica kamurebe. Yaraye umurebe. Kati.